kodi laba mumeze mute mumeze neza, nitwa Confiance ndagarutse nje kubagezaho inkuru y'uyu munsi. Ibintu bimeze neza, tumaze gukunda uburyo ki mbese ntago tukibita abashyitsi, mwabaye abasangwa kuri Kodi Laba TV. N'ubu utaramenya kabisa aho biri kubera, mubwire ko biri kubera hano. Ni gute ibibazo ati byabereye he? Mubwire kuri Kodi Laba TV ko ibintu bimeze neza cyane. Wowe wamaze kudukurikira ukunda ibikorwa byacu, njye na Shema Yves turarikwe ngo tubashimishe, tubagezeho byinshi kandi tumaze kubibona. Nibyo haraciye iminsi ntari kumwe namwe, ariko nabangarutse ngira ngo tuvuge kuri ibi ngibi. Ibyo kuvuga ni byinshi cyane, tumushimira cyane mugenzi wanjye. Inkuru nyinshi maze iminsi abagezaho, nanjye mvuga ati nayo ndahabaye isa n'isaha ngomba kubagezaho uko ibintu byaba byifashe hano hanze, ngo umenye amakuru ukuntu biba bimeze, amakuru showbiz hano mu Rwanda, dore ko ibintu bisigaye bicika, hasigaye hari amakuru menshi cyane yo kuvugaho ibintu buri munsi. Kuri uyu munsi twongeye tugaruka kuri The Ben gato. The Ben twamuvuzeho uyu mwaka bayowe, nubwo abantu benshi bakunze kugenda bagaruka The Ben nta ndirimbo ukora n'ikiro ko indirimbo imwe turizo, bamwe bakamwita umunebwe, ariko mubwire ko ari umusitari. Abati ni abasitari, ubyemere cyangwa ntubyemere, bakoze byinshi, ni byinshi cyane, ntabwo twabivuga ngo tubirangize. Can you imagine niba akora indirimbo imwe umwaka ugashira tumuvuga? Ni umusitari, nuko afite ibintu byinshi. Iyo ndirimbo igakubamo nk'izindi zingahe za benshi bagenda bakora, ariko babe bagarukaho. The Ben twamuvuze byakiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, tuvuga ku bijyanye n'ibitaramo ari kugenda akora, hagiye hakurikiye cyo kuza mu Rwanda ibindi bindi. Ariko hagati aho iyo tuvuze The Ben muri iki gihe, ntabwo uvuga The Ben ngo ibagirwe Pamela, tugiye wabyishe. Ntabwo uvuga The Ben ngo icyo kuvuga Pamela, sinzi ibintu waba uri kuvuga icyo gihe byaba bijyanye n'iki. Sinzi ngo byaba ari ibiki, kuko ni abantu bamaze gufatisha showbiz nyarwanda, bamaze kwifata bugwate, tugomba kubavuga ubyangu byemere. Ngira ngo munsi ishize mwagiye mubibona bijyanye n'igitaramo yakorewe muri BK Arena, nta wabigarukaho rwose. Ibyo ni ibindi bindi yaje aca impaka, dore ko bamwe bagiye banamutega ngo witwa Tayisi, uyu muhanzi w'umufaransa, avuga ati amusigiye gukora, amusigiye akazi. Ariko bisa nkaho babibeshya, kuko The Ben nawe ubwe ni umuhanzi ukomeye, agomba kuza akerekana itandukaniro, kandi yarabikoze, sibyo? Yarabikoze cyane, nubwo bari batangiye kugenda babifata ukundi, ati ntibizakunda, ati yaregeye atazakora nk'ibyo yakoze. Bamwe bamwe yabaguriye amatike, ngo arabasanze hanze, ngo ngabagura amatike ngo iki, ngo abafana. Ariko ni ibintu buri wese agenda avuga nyine, abajya contraire niho babura, buri munsi burasanzwe. Ariko kuri uyu mwanya tugiye kugarukaho nta kindi, tugiye kuvuga The Ben atamera nk'ibisanzwe. Tumaze kuvuga byinshi cyane, kuko ni byinshi cyane ngenda bivugwaho. Nyuma y'uko amaze gukora igitaramo, The Ben wari ukiri no mu Rwanda, indi nkuru ni uko ashobora kuba yamaze kura indege no gukeza Pamela. Ibi ngibi tubivuga ngo kubera iki? Ngira ngo mu gupanga kuza gukora igitaramo mu Rwanda, abenshi bagiye bavuga ko The Ben impamvu nyamukuru ishobora kubimuzanye i Kigali ari ubukwe bwe n'uwukeza Pamela. Nubwo hagiye hazamo n'igitaramo, ariko target nyamukuru, intego nyamukuru ni ubukwe, kuko amafaranga The Ben yari afite ntabwo ari ukuvuga ngo nibyo ni umukozi, ariko nubwo hasazamo ibijyanye n'igitaramo, ariko impamvu nyamukuru twakoze kugira tubigarukaho ni ubukwe bwe agomba gukora n'ukeze Pamela. Amakuru ari kuvuga ko bagaragaye bari mu ndege, nubwo mu by'ukuri batabyerekanye neza ngo abantu bakonfirme neza, ngo baze ngo banagiye he. Gusa byaje kumenyekana ko bagiye mu gihugu cya Uganda. Ikibajyanye nta kindi, bakaba bivuga ko hari ubukwe bw'umushuti wabo batashye bagiyemo, ariko mu by'ukuri ntabwo bashatse gusobanura neza uwo muntu ni muntu ki bagiye mu bukwe bwe. Binavugwa ko nyuma yaho mu gihugu cya Uganda, The Ben na Pamela ubwabo bagomba kwitapanga ubukwe bwabo, nabo ubwabo bagomba kwitapanga ubukwe bwabo,
amakuru agomba avuga ko uyu mwaka utagomba kurangira aba bombi batamaze gukora ubukwe, kuko ibi ni ibintu byagiye bigarukaho kenshi, byavuzwe cyane kabisa, ku buryo abantu benshi nyine bibaza bati ese bimeze bite. Gusa ikigoranye cyane tutabura kuvuga ni uko The Ben ku bijyanye na privacy ni ikintu gikomeye cyane, biragora kumenya imishinga ari gupanga iki, biravunana byatari. Kandi The Ben ikibazo mu bintu nazwiho, azwi ko ari umuntu ukunda kwinjoyinga cyane, akunda kwinjoyinga kabisa, ni umusitari bwa buzima bw'abasitari babamo neza. Unahuye ubona bunahura n'abasitari bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dusanzwe tuzi banakomeye, ni wa muntu ukura amafaranga yamara kuyabona agakurikiza iki, akura amafaranga yamara kuyabona akajya n'umwanya wo kwinjoyinga. Amaze gukora igitaramo wagiye Uganda, agomba kujyana girlfriend UG, bakaba banabitekerezaho neza banaruhuka. Ngira ngo hari igihe yagize kumara igihe kinini ari busy, ari USA, nta bintu byinshi cyane ari kugaragaramo, aribwo twabonaga yajyaga mu birwa bya Maldives akajyana umwana akajya gutera ivi. Naho The Ben ni umuntu uzi gukoresha neza amafaranga yarayakorera, ariko akajya n'igihe cyo kujya muri vacances akishimisha. Byumvikana ko kabisa uyu musore twavuga ko azi ubuzima arimo, azi kuhubamo. Hari ubushobozi ushobora kujya amafaranga ariko ntamenye kuyabamo, byongeye ni umusitari. Muri rusange icyo twabwira ni uko ibijyanye n'ubukwe bw'aba bombi muri rusange twavuga ko biri mu bya mbere byamuzanye, ko bari kubitegura. Binavugwa ko ubwo asaba gukora ubu bukwe binashoboka ko uwitwa Meddy agomba kuzaza mu Rwanda aje muri ubu bukwe bwe. Nyine kugenda bivuga muri rusange agomba kuba azi Kigali cyane, ko bashize n'iminsi myinshi, ashize igihe kirekire nawe atahagera. Byari ibintu byiza cyane, aba bombi twavuga bakoze bamakinze relationship ikomeye cyane, bagiranye umubano twavuga ukomeye mu myaka kuva kera cyane, kuva bajyana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Buri wese yakomeje kugenda aba hafi mugenzi we, nubwo abenshi batasubira kuvuga ko bafite ari competition hagati yabo, ariko twavuga atari ko bimeze, kuko bafitanye umubano ku rwego rwo hejuru. Uwitwa Meddy agomba kubaza mu bukwe bwe, birumvikana ntiyahabura. Muri rusange ko twababwira ko The Ben nyuma gushimisha Abanyakigali, byagaragaye ko yamaze kuri indege n'Uwikiza Pamela. Yes, aho bagiye kuba benjoyinga mu gihugu cya Uganda, ariko binavugwa ko bagiye mu bijyanye no gutegura n'ubukwe bwabo muri rusange, nubwo batagenda mu itangazamakuru ngo bitangaza, ariko ngira ngo nk'uko we akunze kubika amakuru ye cyane, umuntu arabireba akabyibwira, umuntu arabireba akabona ko ibintu bigaragara ko ariyo gahunda bafite, ariyo bintu barimo. Yes, muri rusange ko twakubwira uti nka Kodiraba TV turahari ngo tukugezeho byinshi cyane, ukomeze kugenda wibaza kuri aba bombi. Tuzakomeza tugakurikiranira ubuzima bw'abo bombi kabisa, kugera kuri uwo munsi nyine y'izina bintu duhora tuvuga iki n'iki, amaherezo bikaba buzagenda babitwereka. Abasitari niko bameze, benshi ntabwo bakunda kugaragaza privacy yabo, ariko byanze bikunze tugomba kubuvugaho, kuko nyine baba bafite byinshi bakoze, tugomba kugenda twiruka muri rusange. Njye ndi confiance, yes, confiance ni Kodiraba TV. Tukavuga ati komeza gukurikirana ibiganiro byacu, kora share, comment, like nyinshi cyane kabisa. Komeze mutwereke ko turi kumwe, nako tubagezaho byinshi, turi tayari. Murakoze, stay in touch.